Ibyerekeranye rero na update ndahera ku makuru mutiteze ni wenda byagaragaye twari dufite convention ku cyumweru ndashimira cyane Bwana Espoir twarahahuriye kandi aza kudutera ingabo mu bitugu ni nkwakuze cyane ni ibintu byagenze neza mu by'ukuri abantu barishimye nkurikije nuko ibintu byari bimeze n'ibyabanje noneho kumva icyo guhura bisobanuye nimvaho ndajya muri Repubulika iharanira demokarasi ya Congo ariko muri Kivu ngira ngo na niho ndi buvuge cyane ndetse na Sud Kivu igice gitoya ku makuru ndetse yo kuri tele nayo ndayavuga yabaye uyu munsi ngira ngo reka bari yo namperaho mwabonye akari agace sinkaza kitwaga ngo ni Kivomo sinzi izina rye ni Kivuko uyu munsi ni iki cyabereye Kivuko wakabyara bo ngira ngo hari mu masaha agana mu saa tatu za mu gitondo aho natangiye kumva inkuru y'uko mayimayi bateye ndetse na FRDC ndetse yabateye noneho yazanye n'abarundi bafite imbaraga izana n'abandi bantu bari baturutse mu Burusiya ariko bamenshoningaga ko babanje kujujura ko hari ingabo z'Abarusiya ariko nyuma baza kuvuga yuko ari Wagner Group yiyongereyemo abandi barwanyi haza FDLR ibira ni ibice byazo abo bose biroha ku ntare ariko intare ntabwo zigeze zigirayo meme na santimetero imwe oya ntabwo zigeze zigirayo babakubise bahereye mu masaha atatu ni urugamba rwarambanije rwamaze amasaha ajya kugera muri atandatu abazi intambara bazi urwo rugamba uko rwari rumeze intambara y'amasaha atandatu ubundi aba ari ndende nakunze kuzibona cyane muri FRDC aho abantu barwanaga n'amasaha 12 yes hanyuma ikintare zakoze zabakubise zibigizayo ndetse zifata n'utundi duce uyu munsi ntabwo twari turi muri Rubero noneho twayikandagiyemo officiellement ku buryo ki ufashe ukareba aho twavuye ukareba uburyo intare zifite courage naho zinganira n'umuntu umwe hari kuri tere ndetse uri mu mapigiri yo hariya uyoboye ingabo ambwira yuko bajya bagenda ibirometero 168 ku munsi bari kwirukanka kuri Adui ukora mobile ibirometero 168 kandi uwo wabimbwiraga ntari hasi imyaka 50 ndamubaza ntese uracyashobora niya numero ukivuganda shandi munsi ubu nageze iwacu mu by'ukuri Jenzo mu byerekeranye na biriya bice ubu ngubu turi muri Rubero Rubero yego uretse iyi ntambara yamaze amasaha atandatu muri Rubero ku bantu batazi iriya situation geographique ya hariya Rubero iherereye hehe hararisha gute uvuye Kanyabayonga werekeza Rubero nimba ufite amakuru ni urugendo kiriya gice ntabwo kari agace barimo ntabwo nkazi ariko ntabwo ari urugendo rutoya narwo kubera ko kuva byonyine Kanyabayonga kugera hariya bari bari byari ibirometero bigera mu ijana nibyo bambwiraga bagiye ibirometero 168 aho bari bari ubu ngubu ubwo ndavuga hanyuma iyo uvuyeyo rero winjiye kuva Kanyabayonga umujyi wa Kanyabayonga ukagenda winjira muri Rubero kuvuga ngo ubugiye kwinjira neza ubusunika werekeza iriya za abaza ahitwa za Rukanga iriya za Rukanga ni ahantu ni kure ku buryo kinavuga yuko ntibabuze gukoresha ibindi birometero bigera nko muri 58 cyangwa 60 kugira ngo bagende amaguru n'amaguru kugira ngo noneho babe bahari ndumva estimation ya urakoze cyane kwakomerezaho ndumva cyari cyangombwa nuko intare ziryamye muri Rubero yes ngira ngo ziraharyamye noneho ngarutse muri Sud Kivu murabizi neza ko ubushize twari twakubise tufata iriya za Numbi na za Rumbishi noneho iki gitondo tuvugana njyewe
nakiriye telefone rwose imbwira yuko adui abateye saa 9 hari saa 8 na 10 kandebe angane gato ndebe WhatsApp gatoya hari saa 8 na 39 mukanya urumba ni mukanya gashize niho anyandikiye avuze ati saa 8 na 36 turavuga naho tunota duke yaturangije kuvuga na saa 8 na 39 no kuvuga ngo abazi muri biriya bice ahitwa za cyambombo niho aduye ababyukiyemo abarasa ariko ambiye yuko abana bahagaze neza gusa niho rugamba rwa rero gitangira ndetse nabwera mana naho bababyukiyemo badutera ariko abana bahagaze neza ngira ngo ubu ngubu bari gukomagurana kubyerekeranye no kuri tere uyu munsi ku mugaragaro hapasinze ama officer cadete 670 bidasubirwaho yaje asanga ikindi cyiciro iki ni cyiciro cya gatatu mbibutse ipasinze aba ntabwo ari abakadre basanzwe aba ni ama officer cadete bari ku ranka rya suriyetena nibo bapasinze 670 iki ni cyiciro cya gatatu AFC M23 ifite iyihe ntego no kuvuga ngo ubu ngubu murabona neza ko abamaze iminsi mu ntambara bamaze gusaza bamaze kugira imbaraga nkeya irashaka rero kwinvestinga mu basore hanyuma aba basore bagifite amaraso mashya bakaza bakigira kuri bari abasaza bamaze iminsi mu ntambara kugira ngo nabo bamenye urugamba niki yarabikoze kandi bigezeho ubu ngubu tumaze kugira ama officer cadete cyangwa se amasuzo ofisi ari ku rwego rwa suriyetena bamaze kugera mu 1350 icyiciro kimaze gupasinga cyonyine ubwo ndavuga ibyiciro bibiri mbaze nabi bamaze kugera mu 1576 nibo tumaze kugira ugeranye kuvuga ngo icyiciro cyo muri iki cumweru cha pasinga uyu munsi mu gitondo rero nababwira ko mu byukuri ntabwo intare zihagaze nabi zihagaze neza kandi kindi abibwira yuko bazazirwanya zigatsindwa bari kumena amazi ku ibati nibagende biririre barebe bongere basubiza amazi inyuma kuko utaba joininze ubu ngubu hari igihe uzaba joining bitagishoboka uri gusohorera utakagombye gusohorera buri gihe iyo mvuze kuri ibi bintu ntanga umuburo kugira ngo n'uwumvaga hari agakeregeshwa kari kujya kamujyana akagenda nk'uko bajomba bagiye ngira mwaramubonye yabaye raya mutombo kisi imperuka kumwumva nabonaga aza mu maspace hano abantu bakamukomera mu mashyi azanye ibikabyo byinshi hashize iminsi ibiri ikimurimo kiranga kiraturika aba akimenye hanze ngira ngo hano hari ababizi benshi bagiye bakurikira amaspace ye rero biteye agahinda biteye n'akaga gucika intege uri kubura ikilometero kimwe waragenze ibirometero 999 ubura ikilometero kimwe mu birometero 1000 twebwe rero turakomeje kandi urugamba ni rwa rundi turakihagazeho ngira ngo nayo makuru nababwira Jenzo murakoze mwirakoze cyane kuduha update wenda nuza kubona undi mwanya hari update ziri kugeraho waza kunsaba kamikoro hanyuma tugakomeza espoir wasubira na mikoro nimba unyumva yego muhire ko ndabona yuko umugihe ageze hano ntabwo turi mu mureke namwumvishije avuga imyivugo ubwo ntabwo turi kongera gukinira radio araza kudushyiramo akaririmba ariko nk'uko bivuze weekend nagiye muri convention y'isoko twahuriye Kentucky nagiriwe amahirwe nari ndi kumwe n'abantu benshi dukunda kubona hano ku mihanda n'abapapa safari n'abandi so nagize ibihe byiza kabisa yindi update byenda ku bantu batabizi ubu nyine tuvugana uyu munsi habaye ibiganiro bira bya Rwanda za Congo n'u Rwanda kandi Congo ikemera yuko igiye
kotoriza u Rwanda kugira ngo bazahige zirantera hamwe cyangwa ku prosesi isteye kugira ngo zirantera hamwe zirukanwe hariya. Mwibuke yuko batemeraga yuko intera hamwe ziri mu gihugu cyacu cya Congo, ariko ubu nyine bagiye babihakana, ariko nyine biremewe kuko biri bimwe muri ariya makoro yabo ya Rwanda. No kuvuga nama ya uyu munsi delegasiyo zahuye, mbese bari aba foreign ministers ba Congo n'u Rwanda, yari amadelegasiyo bahujijwe na perezida wa Angola. So bahuye kandi bimwe mu byo bemeza nyine n'iriya plan y'uburyo bwo gukuri zirantera hamwe hariya. Simbije ko mbona yuko ni ibintu ni task iri almost impossible kuba accomplish, kubera yuko interahamwe bivanwe n'ubushobozi zimaze kugira muri biriya bice na influence amafaranga nyine bamaze no kwiblandinga mu baturage bashakanye n'abari abaloko, kubahiga biragoye cyane. Nje mbona yuko ari ibintu bigoye, bariya byenda ari amaforce zabo, ari amaspecial force zabo, niki ari amaka yego babona uko bahigwa. Ariko se bizahigwa n'iyihe leta, ni ya Congo se, cyangwa bizasaba yuko leta y'u Rwanda iza kuhigira? Kuko ino leta ya Congo iyo ubwayo nta n'imbaraga ifite kugira ngo ibe yakwirukana izo terahamwe. Urumva nabo baba bagiye kwemera task badashobora gukora. So nibyo byiriwemo abandi bakongomani benshi, nibyo biriwe bavuga kuko bari kuvuga ngo Gisegeti yaba trahire, kubera yuko yemeye yuko interahamwe ziri muri Congo. Ikintu kibabaje nuko bari abene wacu b'abakongomani bari uko zirantera ari ababantu, bakumva yuko bagomba kubavugira orke ama violence baza bakora. Ejo bundi nibwo nari kumbabaza ati se mu biriya bitaro byo kwa Mukwege bihora byuzuyemo abadamu babaye rape n'abandi, kwa iyi myaka yose mvetri itari hari nta yindi mitwe zindi byo atari ku bwa afde cyangwa rcd cyangwa iki cyangwa indi mitwe babitirira abatutsi baza babaye rape n'abandi. Ibyo ni ibintu nyine Mukwege adashobora kuvuga, baza bakunda kumubaza agaca hirya akavuga ibindi n'ibindi, ariko abantu babizi ni ziriya hamwe zikunda kubikora cyane kabiriya bice bya za Karehe na za Kindi, ko niyo mpamvu ziriya amagroupe nka za Marira Mutomboki ibo objectif yari ugukura ziriya hamwe muri za Sud-Kivu muri biriya bice bya za Karehe. Ariko majorite yabo bagasa nk'aho kubera urwango banga Abatutsi wumvaga nk'aho bari pro interahamwe, porke n'aba etranje bakanga banyiri gihugu bene gihugu bagenzi babo b'Abatutsi, ariko bakumva bari sympathy ku interahamwe kandi zibakorera amarorerwa menshi cyane. Bamaze kugera mu 1350 icyiciro kimaze gupasinga cyonyine, icyiciro kimaze gupasinga cyonyine, ubwo ndavuga ibyiciro bibiri mbaze nabi bamaze kugera mu 1576 nibo tumaze kugira ugera ni kuvuga ngo icyo cyiciro cyo muri iki cumweru cha passage uyu munsi mu gitondo rero nababwira ko mu byukuri ntabwo intare zihagaze nabi, zihagaze neza, kandi kindi abibwira yuko bazazirwanya zigatsindwa bari kumena amazi kwibati, nibagende biririre barebe bongere basubiza amazi nyuma, kuko utaba joininze ubu ngubu hari igihe uzaba joining donc bitagishoboka uri gusohorera utakagombye gusohorera. Buri gihe iyo mvuze kuri ibi bintu ntanga umuburo, kugira ngo n'uwumvaga hari agakeregeshwa kari kujya kamujyana akagenda nk'uko bajomba bagiye ngira umwara mubonye yabayera ya Mutombo kisi mperuka kumwumva. Nabonaga aza mu maspace hano abantu bakamukomera mu mashyi azanye ibikabyo byinshi, hashize iminsi ibiri ikimurimo kiranga kiraturika akimenye hanze, ngira ngo
hano hari ababizi benshi bagiye bakurikira amaspace ye rero biteye agahinda biteye n'akaga gucika intege uri kubura ikilometre kimwe waragenze birometero 999 ubura kilometre kimwe birometero 1000 twebwe rero turakomeje kandi urugamba ni rwa rundi turakihagazeho ngira ngo nayo makuru nababwira Jenzo murakoze Mwira rakoze cyane kuduha update wenda uza kubona undi mwanya hari update ziri kugeraho waza kunsaba ka mikoro hanyuma tugakomeza espoir wasubira na mikoro nimba unyumva yego yego muhere ko ndabona yuko mugihageze hano ntabwo turi mu mureke namwumvishije avuga imyivugo ubwo ntabwo turi kongera gukinira radio araza ku kudushiramwe akaririmba ariko nkuko abivuze weekend nagiye muri convention y'isoko yose twahuriye Kentucky nagiriwe amahirwe narindi kumwe n'abantu benshi dukunda kubona nano ku mihanda kumwe na bapapa safari n'abandi so nagize ibihe byiza kabisa yindi update byenda ku bantu batabizi ubu nyine tuvugana uyu munsi habaye ibiganiro bira bya Rwanda hari za Congo n'u Rwanda kandi Congo ikemera yuko igiye kotoriza u Rwanda kugira ngo bazahige zirantera hamwe cyangwa ku prosesi isiteye kugira ngo zirantera hamwe zirukanwe hariya nibuke yuko batemeraga yuko interahamwe ziri mu gihugu cyacu cya Congo ariko ubu nyine bagiye babihakana ariko biremewe kuko biri bimwe muri ariya makoro yabo ya Rwanda so ni ukuvuga nama ya uyu munsi delegasiyo zahuye mbese abari abaforomye ministers ba Congo n'u Rwanda yari amadelegasiyo bahujijwe na perezida wa Angola so bahuye kandi bimwe mu byo bemeza nyine n'iriya plan y'uburyo bwo gukuri zirantera hamwe hariya usibye ko mbona yuko ni ibintu ni task iri almost impossible kuba accomplish kubera yuko terahamwe bivanwe n'ubushobozi zimaze kugira muri biriya bice na influence amafaranga nyine bamaze no kwiblandinga mu baturage bashakanye na bari abaloko kubahiga biragoye cyane nje mbona yuko ari ibintu bigoye bariya byenda ari ama forces zabo ari ama special forces zabo niki ari amaka yego babona uko bahigwa ariko se bizahigwa n'iyihe leta ni ya Congo se cyangwa bizasaba yuko leta y'u Rwanda ihigira kuko ino leta ya Congo iyo ubwayo nta n'imbaraga ifite kugira ngo ibe yakwirukana izo terahamwe urumva nabo baba bagiye kwemera task badashobora gukora nibyo byiwemo abandi bakongomani benshi nibyo biriwe bavuga kuko bari kuvanga igisegeti yabatrayire kubera yuko yemeye yuko interahamwe ziri muri Congo ikintu kibabaje ni uko bari abene wacu b'abakongomani bari uko zirantera ari ababantu bakumva yuko bagomba kubavugira orke ama violence baza bakora ejo bundi nibwo nari kumbabaza ati se ku biriya bitaro byo kwa Mukwege bihora byuzuyemo abadamu babaye rape n'abandi ko iyi myaka yose mvete bitari hari nta yindi mitwe zindi byo baza atari kuvuga afd cyangwa rcd cyangwa iki cyangwa indi mitwe babitirira abatutsi baza babaye rape n'abandi ibyo ni ibintu nyine Mukwege adashobora kuvuga baza bakunda kumubaza agaca hirya akavuga ibindi n'ibindi ariko abantu babizi ni zirantera zikunda kubikora cyane kabira bice bya za Karehe na za Kindi ko niyo ndina mpamvu ziri ama groupe nka za Marira Mutomboki ibo objectif yari ugukura ziri yantera hamwe muri za sitki ubusitu muri bira bice bya za Karehe ariko
majorite yabo bagasa nkaho kubera urwango banga batusi wumvaga nkaho bari pro iterahamwe korke naba etranje bakanga banyiri gihugu bene gihugu bagenzi babo batutsi ariko bakumva bari sympathy ku iterahamwe kandi zibakorera amarorerwa menshi cyane